Ian. Bite kuza mbona wagira ntabwo umeze neza. Bite? Edi, ndakubeshya, ubuzima burandambiye pe. Kubera iki? Nta kintu na kimwe mbona muri isi cyangiraho cyatuma numva nongeye kugira amahoro. Kuki isi imeze gutya koko? Iki? Isi none se isi ihuriye hehe n'uko umeze? Edi, Please. Wabaye. aho bigeze noneho ndarushye, niba mu Imana pe. No. Turahari kandi turagukunda, urabizi. Sibyo? Aho bigeze noneho ndarushye, mbuze icyo nkora. Sorry, sorry. Umutima w'umuzanyi wanjye wabuze icyo ukora. Sibyo? Tanga. Sibyo? Edi, isi imeze gutya koko? Turagukunda, wabaye iki ko utari kumbwira? Kwihangana bigeze birananiye pe, mbuze icyo nkora n'icyo ndeka. Please, please, please. Uyu mugabo ararira. Please. Ni ukuri ndarushye. Oh, no. Hug me. Hug. Edi, ndarushye n'ubu. Please, please, hug. No. Please. Ndi kubaza icyo nakora. Turagukunda. Ufite ikihe kibazo? No, Edi. No. Ian. Urabizi mama aragukunda, ndagukunda, Diana aragukunda, what's wrong with you? We ntabwo wabyumva. Iki? Please. Uragenda karangije. No. Nabuze icyo nakora muri isi n'icyo ndeka cyampa amahoro. Ian, what? Edi. Please, don't cry. Kuki isi imeze gutya? Hug me. Hug. Sorry. Kuki isi imeze gutya koko? Sorry. Man, ntabwo nyine sinzi, ntabwo nzi ikintu wabaye, gusa sorry, tuza, nta kibazo, sibyo? Edi, ndananiwe. Basi ceceka, sibyo? Ndananiwe pe. So sorry, sorry. I understand. Ndananiwe. Sorry, sorry, Ian, sorry. Sibyo? Sorry. Nose n'abandi si bamereye gutya? No, sorry, ceceka, sibyo? Tuza. Ian, please, Ni sibyo? ukuri ndananiwe pe. Mbabarira, sibyo? Edi. We. I'm tired. No, I know, but you have to be strong, sibyo? I'm tired. Umuntu w'umugabo, Ian, sibyo? Sibyo? Don't cry, sibyo? Please, ukomeza kurira, sibyo?